Reka tubasuhuze mwe mukurikiye ibiganiro bya Radio Rwanda muri uyu mwanya, tubasuhuze mwebwe abo turi kumwe kuri televiziyo y'u Rwanda. Ndi Barore Cleophas. Ni umwanya w'ikiganiro dusangira ijambo, turasangira ijambo ku nsanganyamatsiko ijyanye n'imikorere mishya mu bitaro byo mu Rwanda. Mwarabyumvise cyangwa se bamwe mugiye kubyumvira muri iki kiganiro ko hari icyemezo cyamaze gufatwa kijyanye no kuvugurura imikorere n'imikoranire y'abaganga, baba abakora cyangwa se abakoraga mu bitaro byigenga n'abakora muri leta ariko n'abasanzwe bakora muri leta. Izo mpinduka cyangwa ayo mavugurura yakozwe akaba agena imikorere mishya. Turi kumwe rero n'abatumirwa hano muri iki kiganiro bagiye kudusangiza iby'iyo mikorere, iby'ayo mavugurura, icyo bimaze ku baganga ubwabo, ku mikorere y'ibitaro, ariko cyane no kubagana ibitaro. Kandi ngira ngo abagana ibitaro ni twese. Turagira ngo rero muri iki kiganiro duhe ikaze ministre w'ubuzima Dr. Ngamije Daniel. Ikaze mu kiganiro. Murakoze. Muri iki kiganiro turi kumwe n'uhagarariye ibitaro bya za kaminuza, ni hamwe muho abanyeshuri biga iby'ubuganga bimenyerereza umwuga. Tukaba rero turi kumwe na Dr. Hategekimana Theobar. Ikaze mu kiganiro. Murakoze Cleophas. Murakoze cyane kwitabira iki kiganiro. Muri iki kiganiro twatumiye ihuriro ry'amavuriro yigenga kubera ko iki cyemezo kirareba abaganga bose muri rusange, atari kuvuga ngo nabo muri leta n'abigenga. Tukaba rero turi kumwe n'umuyobozi w'iryo uhuriro, ni Dr. Muyombano Antoine. Ikaze mu kiganiro Dr. Murakoze Christophe. Murakoze cyane. Muri iki kiganiro nanone twatumiye urugaga rw'abaganga makuru, wenda abantu bamwe ntibajya bayamenya, ariko burya abaganga nabo bagira ihuriro ryabo. Baraza kutubwira urwo rugaga niba ruhuza abo muri leta n'abigenga cyangwa niba bagira ihuriro rigiye ritandukanya bitewe n'aho bakoraga. Ni Dr. Byiringiro Jean Claude. Ikaze mu kiganiro. Urakoze cyane Cleophas. Nyakubahwa ministre, muratwemerera tubanze twakire bwana Regis Hitimana, akaba ari umuyobozi wungirije muri RSSB, ari kuri Skype. Tuguha ikaze mu kiganiro bwana Regis. Yego, murakoze Barore. Murakoze cyane kubana natwe muri ubu buryo bw'iyakure. Nyakubahwa ministre, ubu buryo bushya bw'imikorere mu bitaro bitara abantu bagiye bakunda kumva mavugurura, kumva ibyemezo bigiye binyuranye bigenda bifatwa, hari hashize n'igihe. Ngira ngo si kenshi duhamagara abaganga bo muri leta n'abikorera ngo tubahurize mu kiganiro kimwe, ariko umwe mwafashe icyemezo muravuga ngo reka duhindure turebe uko abaganga baba abigenga n'abakorera muri leta bagira uko bahura mu mikorere n'imikoranire, kuko twese turakorera umuturage. Iyi gahunda rero muyitekerezaho, yaje ite mushaka gukemura iki kibazo? Murakoze. Iyi gahunda yo kuvugurura imikorere mu bitaro ni gahunda yafashwe mu nama y'umwiherero w'abayobozi bakuru muri Gashyantare uyu mwaka, aho umwanzuro munani wo muri uwo mwiherero wasabye ko hatangwa umurongo wa politiki igena imikorere y'ubuvuzi, cyane cyane ku bireba abaganga bashobora kuvurira mu ivuriro rimwe mu buryo butandukanye, ndetse bakaba banavurira no mu ivuriro rirenze rimwe babarizwamo. Uwo mwanzuro ni umwanzuro wazaga usubiza ikibazo gikomeye cyari cyagaragaye muri iyo nama, kiganirwaho mu buryo buhagije, gishingiye ku cyagaragaraga nk'imikorere idafite umurongo, aho abaganga b'inzobere n'abaganga muri rusange wasangaga bakora mu ivuriro babarizwamo mu buryo buzwi, cyane ubwo ndavuga abaganga ba leta, cyane cyane ko nibo iki kibazo cyagaragayemo cyane, ariko bakagira n'amavuriro yigenga bakoreramo mu buryo budafite umurongo. Ugasanga umuganga atangiye akazi mu gitondo mu bitaro byo kwa muganga nyine mu bitaro bya leta, nyuma akaza, ndaza gukoresha ijambo ridakwiriye ariko niko bakunda kubivuga, akaza kudomoka akajya gukorera mu mavuriro yigenga, agahera ku
ivuriro rya mbere akajya kurya kabiri rya gatatu akaza gutaha saa yine z'ijoro amaze kuvura ahantu nkane umunsi umwe ibyo bikagira ingaruka zitandukanye cyane cyane mpere ku ngaruka bigira ku barwayi umurwayi yaburaga muganga we kuko ntiyabashaga kumenya neza aho ari kubarizwa mu masaha ya n'aya umurwayi akaba yajya kwa muganga agategereza akabona muganga muciyeho aragiye ubwo akaba aramubuze kandi yaturutse kure bikagira ingaruka kuri cyo twakwita continuity ya service cyangwa se uburyo iyo uvuwe n'umuganga wawe kugeza igihe afashe icyemezo cyo kuguha undi muganga kubera impamvu zitandukanye yakagombye kugukurikirana hatanyuzamo ngo none n'uyu wabonetse ejo n'uriya ejo wundi n'uriya kubera ko nyine wa wundi yabuze ikindi byagiraga cyane cyane ku ngaruka ku barwayi nuko wasangaga badafite amasaha ahagije gukora mu bitaro bya leta umuyobozi w'ibitaro bya kaminuza araza kwivuga kundusha hakaza kubaho urutonde rw'abarwayi benshi bari kuri waiting list cyangwa se bategereje kuzabona gahunda yo kuvurwa n'ubusanzwe dufite abaganga bakeya ariko nabo bakeya bahari niyo batabasha kuboneka kuko hari umurwayi wagiye mu bitaro yaravunitse ategereje ko bazamushyiramo icyuma ariko uzakimushyiramo ntahaba aba yagiye izo ni ingaruka zikomeye kuko bifite icyo bibangamiyeho umurwayi kandi yaje agana muganga kugira ngo avurwe ubandi iki kibazo cyari gifite ingaruka nawo baganga nyirizina abaganga icya mbere twarababuraga mu mavuriro ndetse n'abemeye kwaguma igihe cyashira cy'imyaka bakunda gushyiraho umukono y'amasezerano tugirana yo kuguma mu bitaro igihe barangije kwigishwa na leta abenshi muri bo bagashaka kugenda ngo bajye gukorera amavuriro yigenga kuko babahemba wenda gatubutse ku buryo mu myaka nk'icumi ishize ku baganga b'inzobere 885 bahuguwe mu gihugu no hanze 25% bari mu kazi bakorera bigenga cyangwa se ntibanagarutse mu gihugu 12 barakorera bigenga 13 bagumye hanze kandi barigishijwe na leta kubera ko bavuga bati turataha se dukore gute ngo tugasigarana 75% aribo dusaranganya mu bitaro bitandukanye ikibazo cyo kugumisha abakozi abaganga b'inzobere kwa muganga ngo nacyo iyi politiki ndetse n'ibikurikira kugira ngo ishyirwe mu bikorwa nicyo bije gukemura ikindi ni ba nyir'amavuriro n'abayacunga uzi kuba ufite abaganga uzi ngo barakora none uyu munsi ariko ukajya ubona hari abaguca mu myanya y'intoki bakagenda bifite ingaruka ku miterere itangira serivisi mu bitaro ku micungire y'abakozi ibyo byose ba nyir'amavuriro abayobora amavuriro yaba ya leta cyangwa se n'ay'abihayimana dukorana kuba ufite umuganga uguca mu myanya y'intoki buri kanya gutyo nabyo biravunanye ndetse indi ngaruka bigira ni uko hari umusaruro byakinjije utabasha kwinjiza kubera yuko wa muganga nyine ntiyabonetse yagiye gutanga umusaruro ahandi yagiye gukorera inyungu ahandi nawe hari ibyo bimuvamo wenda ntararangiza kwigisha ari nacyo tumu dufite aba batumire mbara baranga ariko turaza kubyinjiramo mu kugira ngo nsesengure ikibazo uko cyari giteye n'icyatumye inama ifata umwanzuro wo kuvuga ngo ibi bintu nimugende mubishyire ku murongo kandi muzaduhe ripoti ibitaro bya kaminuza byigisha wabivuze abaganga umwuga wo kuvura bigishwa n'abakuriye mu kazi no mu bumenyi niba se bataboneka niba sigira ukigera muri specialisation umwaka wa mbere akaba ari wasigiye serivisi yose ya chirurgie cyangwa medicine interne cyangwa pediatrie akayimusigira wakajya mu bindi ubwo uwo muntu aziga ryari azigishwa ryari azamenya umwuga we ryari ko uwakamwigishije ahuze icyanyuma ni mu myishyurire za serivisi hari abarwayi batagomba byanze bikunze kuvurirwa mu bitaro bihenze kuko niho muganga bamusanga umushaka niho aza kumusanga aho hantu rero hakaza guhenda ikigo cyacu gishinzwe ubwishingizi mu kwivuza kubera ko abarwayi benshi wenda niho bari kujya amavuriro yigenga agomba kubaho turanayashyigikiye
ariko bigakorwa mu buryo bunoze. Umwanzuro rero wabaye ngo dushyire umurongo, dushyire ibintu ku murongo, birigwa birasuzumwa, tugirana ibiganiro n'aba bose bagenzi banjye turi kumwe ahangaha n'abandi benshi batari hano, tuza gufata imirongo migari tuyishyikiriza inama ya guverinoma irabyemera a politique yo kuba wavurira wakora imikorere ya privé mu ivuriro rya leta ukoreramo cyangwa se ukanemererwa kuba wajya gukora mu gihe waruhutse cyangwa muri weekend murindi vuriro rimwe gikorera ku giti cyari cyangwa se ry'abaganga bigenga ariko wabisabye nkuko tuza kubigarukaho mu kiganiro kugira ngo ibintu bijye ku murongo akajagari niba ari umuntu yabyita gutyo gacike. Murakoze cyane. Turabigarukaho turebe uko nyuma y'uwo mwiherero noneho mwebwe mwabisuzumye n'umurongo mwabihaye, ariko hano turi kumwe na Dr. Byiringiro Jean-Claude, umuyobozi w'urugaga rw'abaganga. Mu by'ukuri iyo umuntu yumvise nk'iyo shusho iyo mikorere y'abaganga si bose yabamwe muri bo ijambo kudomoka, ntekereza ko umwebwe mu rugaga munashinzwe na discipline y'abaganga, iyo hakozwe assessment ikavuga ngo no kudomoka biri mu byatumaga akazi katagenda neza, umuntu yabaza ngo mu rugaga mukora mute ikurikirana mikorere ry'abaganga? Ibyo bibazo byose ntimwabigeragaho na mbere yuko bavuga batariko turabona hari ukuntu tutababyaza umusaruro ijana ku ijana. Urakoze cyane Barore, ndabashimiye cyane kuba mwatumiye urugaga hano kugira ngo twungurane ibitekerezo kuri iyi ngingo. Mu by'ukuri ni ingingo ishimishije ku baganga bose ariko no ku rugaga by'umwihariko. Nk'uko rero umbajije ikibazo kijyanye no kudomoka, ni ikibazo cyari kiriho kizwi, kibazwaho byinshi kandi kenshi, ariko nanone ugasanga urwego rumwe ntirwagifatira umwanzuro cyangwa ngo rugitorere umuti uboneye. Impamvu nyamukuru ni uko abaganga mu byiciro byinshi byabo bakiri bake, ubu baracyari bake muri iki gihe, bikaba ngombwa ko amavuriro ahari ari mbere na mbere n'aya leta ubwayo ndetse n'ayabikorera ku giti cyayo agomba gusangira abo baganga bahari. Icyo rero cyatumaga ahari umurongo wo gusesengura cyangwa se gufatira umwanzuro uboneye iki kibazo utarashobokaga neza. Tuboneyeho rero gushima ubuyobozi bw'igihugu ndetse n'ubuyobozi bwa Minisiteri y'Ubuzima by'umwihariko kuba baratekereje ko iki kintu gikwiye guhabwa umurongo nyawo. Ibi ngibi bizatuma ari abayobozi b'ibitaro ubwabo kuko nibo ba mbere bakurikirana n'imikorere n'imigendekere ya serivisi mu bitaro baboneraho uko bayinoza neza, ariko noneho n'urugaga rukaba rwaboneraho gutanga neza umurongo uboneye ndetse naho umuntu yarengera rukaba rwabona uko rumuhana cyangwa se rumugorora. Ubundi biri mu nshingano zanyu kuba mwabahana mwabakebura? Yego, rwose biri mu nshingano z'urugaga. Umuntu warengereye ku myitwarire, amahame ndetse n'amabwiriza agenga umwuga w'ubuganga, urugaga ruramuhana. Urugaga rwacu ruhuriyemo abaganga basanzwe ndetse n'abaganga b'amenyo. Icyo turaza kukigarukaho cy'abaganga b'amenyo, ariko ni nk'ibihe bihano abanyamakuru dukunda hari ibintu biri negative mpereye ku bihano, simvuze wendana no ko watubwira n'impamvu zo kuba mu rugaga, ariko ni nk'ibihe bihano? Ese ubwo byagera ubwo muhana umuganga byagenze bite kurikije niba atari ukumena ibanga ry'urugaga hano? Ya ntabwo ari ukumena ibanga bwana Barore. Abanyarwanda bagomba no kumenya urugaga, bakamenya n'icyo rushinzwe, bakamenya n'uko barugana n'igihe barugana urugaga. Rero ndakibariza ko si ndabikoze sinayiva ngo singuciye mu ijambo, ariko aricyo nkoze. Urumva hari igihe tuhura n'abantu akavuga atari ku mu bitaro muganga runaka yarangaye, turaje bakabivuga. Ubwo nashaka kubaza ngo mbese utekereza ko yarangaranywe aziwanyu ajya kwa minister ajya hehe? Aziwacu, ariko niyo yaba atabashije kubisobanukirwa neza
yageze muri ministeri y'ubuzima nabwo bamugira inama yo kugana urugaga urugaga rero rujya rusuzuma neza ibirego rwashyikirijwe cyangwa se nibyo rwigenzuriye iyo rusanze harimo uburangare cyangwa se indi mikorere mibi itajyanye n'umwuga icyo gihe rushobora gufatira ibihano umunyamwuga wasanganywa amakosa mu bihano rujya rufata harimo kuburira umuntu kumubwira haba mu magambo cyangwa se mu nyandiko iyo bibaye ngombwa se rushobora no kumuhagarika ku kazi mu gihe runaka kugeza ubu ku itegeko rigenga umwuga rushobora gutanga igihano cyo guhagarika umunyamwuga bitarengeje amezi atandatu igihano gikomeye dushobora gutanga nk'urugaga ku muntu warengereye cyane ku bijyanye n'umwuga cyangwa se yakoze amakosa ashyira mu kaga umwuga ashobora kwandukurwa ku rutonde rw'abanyamwuga haboneraho kwibutsa ko nta muntu wemerewe gukora umwuga w'ubuganga cyangwa se w'ubuvuzi bw'amenyo mu Rwanda atanditse ku rutonde rw'abaganga ndetse ataranabiherewe uruhushya rufite agaciro rwo gukora uwo mwuga mu Rwanda ni urugaga rw'abaganga n'abaganga b'amenyo rero rushinzwe ibyo ngibyo murakoze murakoze cyane ngira ngo ibyo turibuze kugenda tubigaruka ariko hari ikindi nyakwa ministre yaravuze mu mwanya kijyanye n'ibitaro bya kaminuza bifasha abanyeshuri bimenyereza biga ubuganga akanimenyereza ibi bitaro ubundi hari n'abajya batekereza bakumva ngo ni ibitaro bya kaminuza hari n'abazi ko bibihuye gusa bitaro bya kaminuza mu Rwanda bakabazi ya CHUB yahuye bakajya babyumva ngo mu bitaro bya kaminuza ihuye bitaro bya kaminuza mukorana nabyo ni ibihe kuki byitwa ibya kaminuza urakoze barore kuki icyo kibazo cyiza umbajije ngira ngo abantu benshi bakunze nyine kumva ko ibitaro bya kaminuza ari ihuye cyangwa se CHUB ariko ntabwo ariko biri ubundi mu Rwanda kugera uyu munsi dufite ibitaro bine by'ibanze ari byo ibitaro bya kaminuza bya Kigali ibitaro bya kaminuza bya Butare ibitaro bya gisirikari hamwe n'ibitaro bya Roi Faisal ibyo bitaro uko ari bine rero bifite inshingano zo kwitwa ibitaro bya kaminuza ariko hariho n'ibindi bitaro bya Caraes Ndera kuko ni ibitaro byihariye bireba indwara zo mu mutwe biriya nabyo buriya biri mu rwego rwo kwigisha kuko iyo bavuze kaminuza ni ukuvuga ko hariho abantu biga umwuga wo kuvura na biriya rero kubera ko kuva na kera hose byari ibitaro bireba indwara zihariye zo mu mutwe nabyo byashyizwe kuri urwo rwego kuko hariho abaganga biga umwuga wo kuvura indwara zo mu mutwe no kuvuga ko muri ibyo bitaro mwebwe muravura mukanigisha nicyo shaka kugeraho ubone inshingano z'ibitaro bya kaminuza ni ugutanga serivisi z'ubuvuzi bunoze bufite ireme icya kabiri ni ukwigisha icya gatatu ni ukugira ubushakashatsi hanyuma icya kane kikaba icyo gufasha ibindi bitaro bya leta bya district cyangwa se bya province cyangwa ibindi bitaro byoherezwamo abarwayi bafite ubundi burwayi bukomeye ari byo bita referral hospitals ibyo bitaro rero nabyo turabifasha kuko nk'uko mubizi iyo abaganga cyangwa se abize umwuga w'ubuvuzi barangije kwiga baba bataragira experience ihagije ariko twebwe turanyira no tukamanuka tukajya tujyayo tukabigisha kugira ngo bashobore gutanga serivisi nziza kandi zo ku rwego rushimishije nabo aho bari bashobore kumva ko bakora bari mu mutekano kugira ngo ntihaze kuvuka amakosa bakora kubera ubumenyi cyangwa se ubuzobere baba bataragiraho niyo mpamvu rero izo nshingano uko arenye nizo zishinzwe ibitaro bya kaminuza ariko kuri iki cyo kwigisha ni naba abanyeshuri baza mu byo bita stage ni nabaganga
bari mu murimo n'ubundi nka ya mahugurwa asanzwe mukora akaba ari amaganga interne bidasabye ko bajya mu mahanga n'iki ngoya ntabwo ari stage baba bakora ahubwo bariga ngira ngo Université y'u Rwanda mu nshingano zayo yigisha abanyeshuri kwimenyereza iby'ubuganga abo banyeshuri rero bagenda bakorera stage mu bitaro ibyo bitaro ni nk'ahantu abanyeshuri bagomba kwimenyereza Université iragenda ikigisha mu ishuri bakigisha ubumenyingiro bakigisha ibijyanye no kuvura ariko mu bijyanye na teori ariko iyo tugeze mu gukora ibyo bita pratique bagomba kugira aho babikorera babikorera rero muri ibyo bitaro bya kaminuza ibyo bitaro byigisha rero bya kaminuza niho abanyeshuri baza kwimenyereza kuko niho hari abarwayi kuko ntabwo wakwiga umwuga wo kuvura kandi uzi kuzavura umurwayi utarigeze umukoraho ngo bakwigisha uko bamuvura ntabwo wazigera ushobora kuvura umurwayi niyo mpamvu rero ibyo bitaro ariho abo banyeshuri baza kwimenyereza umwuga wo kuvura hari n'abandi rero ubwo ngubwo nabarangiza amashuri cyiciro cya kabiri cya kaminuza ariko icyiciro cya gatatu nacyo mu Rwanda kirahari muri specialité nyinshi zigeze nko hafi 10 abo banyeshuri rero barangije bamaze kuba abaganga bita médecine générale iyo bayirangije bagomba no kugira specialisation mu kwihugura rero kugira ngo babimenye bagomba kubyigira mu bitaro bagira iyo specialisation ubwo rero ibyo ngibi byose uko bigeze nko ku 10 babyigira hano mu Rwanda cyangwa se bakajya bava mu bitaro bimwe bajya mu bindi bava mu bavi ihuye bakaza se ashika cyangwa bakajya rwa Faisal cyangwa se bakajya Kanombe cyangwa se bakajya n'indi yarabitewe na specialité umunyeshuri abayiga ubwo rero uko kugenda biga bamenyerezwa na bakuru babo barangije mbere bafite ubunararibonye nibo bagomba kubigisha babaganga rero ba specialiste nibo babigisha ariko kandi Université y'u Rwanda ikorana n'izindi université zo mu mahanga zaba muri Amerika cyangwa se muri UK cyangwa se mu Buraya no mu zindi zose ibihugu byose biraza Dr. Theobald murakoze cyane ntabwo nirengagije ko turi kumwe na Dr. Muyombano Antoine wo mu bitaro byigenga ihuriro ry'amavuriro yigenga ndamuhe ijambo mu mwanya ariko ndashaka nanone ko nyakwa ministre w'ubuzima adusobanurira ubu buryo bushya aya mavugurura mwatubwiye ibyaje gukemura ariko noneho arajya mu bikorwa ati murakoze wenda ndunganira mbere yo konsubiza ikibazo cyanyu ndunganira ibyo Dr. Theobald yaravuze kubijyanye na nuko abaganga bigishwa ari mu cyiciro cya kabiri abaganga barangiza bisanzwe baba GPs cyangwa se aba generalist hanyuma bakajya no gukora specialisation muri specialisation baba mu bitaro babarizwa mu bitaro bakagenda bakora za rotation ariko baba barimo nk'aba resident ubwo rero baba barimo ariko basanga n'abandi basanzwe babarimo babatinishyemo bakorera muri ibyo bitaro bakorana nabo bakabigisha umwuga kugeza igihe nabo nyuma y'imyaka 4-5 biterwa na specialist uko iteye na programme yayo nabo bahinduka ba specialist icyo ni byiza ko tugishimangira kuko yarangije imyaka 6 ya kiganga agatangira umwaka wa mbere wa specialisation akeneye kwigishwa n'abasanze mu kazi ariwo aba specialist iyi dual practice ireba ndetse n'abandi baganga muri rusange kuko aba specialist ni bakeya babivuze dini yabivuze ni bakiya tugomba kubasaranganya yego hagati y'ibitaro bya leta n'ibitaro by'abikorera ku giti cyabo cyangwa se ibitaro byigenga ariko bigakorwa mu buryo burimo gahunda tarimo kujarajara mu kazi noneho mwari mumbaje muti iyi mikorere ivuguruye izakorwa gute mu bitaro izakorwa mu bitaro bya leta ikorwe n'abaganga bahembwa na leta nyine muri ibyo bitaro bemererwe kuvura nyuma y'amasaha y'akazi ariko bavure
bari gukora nk'aba prive mu bitaro bya leta nacyo tuma byitwa mu cyongereza ngo ni dual clinical practice no kuvuga ngo ni uburyo bubiri bukomatanyirije mu bitaro kuva mu gitondo kugeza saa 11 ni uburyo busanzwe nyuma ya saa 11 imikorere ya prive irinjira mu bitaro bya leta kuvuga abarwayi biyandikishije ko bashaka kuza kuvurwa nyuma y'amasaha y'akazi ko aribwo babonetse kwenda n'abakozi bafite n'izindi gahunda muganga azaba bizi azi ko guhera saa 11 azakwakira abarwayi mubare runaka abasuzume asaba ibizami bakorerwa nibi naba ngombwa niba hari ibindi ashobora kubakorera harimo no kubaga birashoboka abe yabikora ariko uwo murwayi uje kuvurwa icyo gihe amafaranga yishyura arishyura nk'ayo yakishyuye mu bitaro bya prive biri ku kigero kimwe n'ibitaro yagiye gukoreramo yagiye kuboneramo izo serivisi ni ukuvuga ngo niba yaje kubonera izo serivisi muri CHUK mu rwayi akaza saa 11 n'igice kuri gahunda nk'uko yabyumvikanye na muganga ko turashaka kunoza serivisi yo kujya umuntu yakarandevu umuntu akajyaza yiteguwe bazi ko aza kuza ntituragira aho ngaho ariko niho tugana kandi vuba nahagera yakirwe yishyure amafaranga nk'ayo ibitaro biri ku cyiciro kimwe n'ibya CHUK ni ukuvuga clinique specialisée si ngomba kuzivuga amazina ariko hano muri Kigali zirahari ziri ku cyiciro cya CHUK ku bijyanye na tarifa ibitaro bya district bifite ibindi nabyo binganyaho igiciro muri privé kuko icyo turi gushaka gukemura ni iki turashaka ko umuganga wo muri CHUK saa 11 adasohoka ngo ajye mu bitaro bya yigenga kuko ho mu bitaro bya leta ku manywa consultation byari 5000 se biterwa naho ariho najya muri privé consultation iri hejuru nakora césarienne hariya cyangwa nakora indi intervention hari igiciro kiri hejuru aricyo cyamukuru yagaye kuko nawe abona mwaye turashaka ko iyo service ayitangira mu bitaro bya leta leta ikinjiza na wakinjiza igiciro ibiciro birateganyijwe kuko ntago hari urutonde rw'ibiciro umuntu akurikije ndavuga kuri urwo rugero mwari mutanze ku manywa yiri wasuzuma izo operation yazikoze zisanzwe ku giciro gisanzwe none isa 11 irageze muti naguma aho aduhe service ariko noneho yinjire mu buryo bwiswe uburi prive ariko aguma yego aha umurwayi arishyura iyihe cost cyiye giciro nibyo nandi gusobanura arishyura igiciro byayo byose kiruta icyo mu mavuriro ya leta kuko turaba turi gukorera muri privé buri ubusanzwe ibiciro muri privé biruta ibyo muri mavuriro ya leta kuko burya abikorera ku giti cyabo bafite babashoye amafaranga yo kubaka gushyiramo equipment kuzana abakozi n'ibindi byinshi n'imisoro ndetse burumvikana yo kubiciro bitaba bimwe no mu bitaro bya leta urutonde rwo rurahari sinshaka kubwira ngo harimo kwa muganga uzi ko dufite urutonde inyigo yakozwe ni inyigo irahari tuzi ibiciro biri mu mavuriro ya leta tuzi n'ibiciro biri mu mavuriro y'abigenga icyangombwa ni uko habayeho gukora iyo equivalence yo kuvuga ngo ese CHUK izakoresha ibihe biciro ese kibagabaga izakoresha ibihe biciro ese muhima izakoresha ibihe biciro byivuriro biri ku kigero kimwe ryo muri privé icyangombwa ni uko dusobanura ko hari kiziyongera undonke ibitaro bizinjiza amafaranga kuko bizaba biri byahinduye tarif ntabwo ari tarif ya kumanywa hazaba ariho tarif za nimugoroba za privé muri ayo mafaranga yinjiye hari ayo umuganga wabo wakoze icyo gikorwa azabona nko muri consultation 80% azajya asigarana hanyuma andi asigaye aho bafatikanyije nabo bayafateho niba yabaze ibyo tuza procedures cyangwa se kuza ikindi kintu kitari gusuzuma gusa nabwo harayo asigarana 60% abandi nabo aho bakoranye babone 40%. Urumva rero yuko nabo musanga ngo abo nabo dusanga mwe n'abakozi ba leta bari mu bitaro bya leta yego babandi nyine dushaka gukemura ikibazo cy'uko batagenda bagumaho kuko naguma muri ibyo bitaro araza kugira akiyongera ku mushahara we kuko nyuma y'ukwezi bazajya bamubarira abo yakoreye bose muri ayo masaha nyuma ya saa 11
bamubarire hari ibiteganyijwe kugira ngo twitegure kuyibara neza nacyo gituma mu kiganiro muri kumwe turi kumwe na nabayobozi n'umuyobozi wungirije wa RCCB nuko muri iki gikorwa twarakoranye ibisabwa byose tugomba kwitegura kuzaya tubyishyura kandi bikabarwa neza ku buryo umuganga adahuguzwa ku byo yakoze akanishyurwa nabo bafatikanyije kuvura nyuma y'amasaha akazi ikindi nuko hari uwo muganga hari nabo bafatikanyije birumvikana noneho nkuko twabisobanuye n'inyuma y'amasaha akazi ngo tuvuze mu bitaro bya leta abo bafatikanyije nibandi ubwo ashobora kuba nk'abaforomo nk'ubu nshobora gusigara ndi umuganga ndi umujinikologe hari umudamu ushaka ko tumushyirira mu sterile ka kantu gatuma umuntu adasama si ibyo ndaba ndi kumwe n'umuforomo tukamushyiremo ndi umuganga w'amenyo wenda hari amenyo tugomba kwambika umwana apareye ibyo ni procedure ishobora gukorwa n'ibindi nk'ibyo ngibyo ingero ni nyinshi ariko simbikora njyenyine ndabikora n'abandi bafasha muganga bafasha muganga nabo bazabona inyungu kuri yo bazabibonamo kuko ntabwo akora wenyine yego ikindi rero nuko atabikora gusa muri ayo masaha ya saa kumi ya nyuma ya saa kumi n'imwe kugeza wenda saa tatu yemerewe no kubikora mu gihe yaruhutse abaganga bo muri kaminuza mu bitaro bya kaminuza no mu bindi bitaro bagira umunsi baruhukaho ashobora rero yabisabye akanabyemererwa kuvuga ngo jyewe nkora muri CHUK nzajya kubikora mu bitaro byigenga kanaka ku munsi naruhutseho bikaba bizwi cyangwa se ashobora no gusaba kujya mu bindi bitaro bya leta akaba yavuga ati nzajya i Kanombe barantankeneye kubera ubuzobere mfite turacyari bake wenda bakeneye muganga wava ha CHUK akajya i Kanombe cyangwa se wava i Kanombe akaza CHUK cyangwa n'ahandi bizasabwa yemererwe noneho ajyeyo ho kugira ngo ajye gutanga izo serivisi iyo mikorere irenze ahantu hamwe mu bitaro abarizwamo iba yakorerwa no mu bindi bitaro bya leta ariko yabisabye kandi yanabyemerewe ubundi ni mu bitaro bimwe bya prive yabisabye yabyemerewe umunsi yaruhutseho cyangwa muri weekend urumva bifite inyungu ikomeye kubera yuko azaba zigiye agomba kugira ahantu n'abarwayi bashobora kumenya ngo nitumubura mu bitaro bya leta dushobora kumusanga hariya kuri uyu munsi ka kajagari twashakaga ko gacike umurwayi amenya aho ashobora gusanga umuganga n'umunsi wuhe yamusangaho n'abaganga bafite amavuriro yigenga ba nyir'amavuriro yigenga bamenye bati dufite uyu munsi uyu muganga araza ejo hazaza uyu nguyu ejo bundi haza uyu nguyu ku buryo bapanga gahunda yo kwakira abarwayi neza ndetse n'amavuriro yigenga nibaza ko nayo ni inyungu ku bafite amavuriro yigenga kuko baraba bazi abaganga bafite n'igihe bashobora kubabonera bakaza kubafasha kwakira abarwayi babo urakoze cyane nyakubahwa minisitiri byagora hari ku muvuga ko ari inyungu kuri bo bahibereye turi kumwe na Dr. Muyombano Antoine umuntu ashatse yatangira avuga ngo muragaruka ruva muri leta baryoshye murakoze Ana Christophe Cleophas ijambo muri iki kiganiro kitureba cyane cyane dukurikije uyu murongo mushya tugiye gukurikiza mu gutanga ubuvuzi ari mu mavuriro ya leta ari no mu mavuriro yigenga kumbaza rero ngo tugiye gusubira muri leta yewe nagusubiza ko n'ubundi ari amavuriro yigenga ari n'amavuriro ya leta turabafatanyabikorwa dusenyura umugozi umwe amavuriro yigenga mu Rwanda ubu imibare dufite ni nk'160 urumva yuko dufite uruhare rukomeye mu gutanga ubuvuzi mu gihugu cyacu ariko 160 docteur hari uwatekereza naha ngaha muri Kigali ugiye ubara ushobora gusanga ahubwo yanarenga abantu babona amavuriro prive menshi amavuriro prive mvuga ni n'amavuriro ayoborwa n'abaganga cyangwa se y'abashoramari bafite abaganga babahagarikiye babayobozi
hari nandi mavuriro ayoborwa n'abaforomo n'ababyaza n'abandi bunganira ubuvuzi nkabatera ikinya abagororo ingingo hari benshi donc bafite iyo nshingano yo kunganira ubuvuzi hano mu Rwanda byajyaga bivugwa docteur Muyombano byajyaga bivugwa ko bamwe muri mwe bafite amavuriro yigenga reka nkoreshe rwose iyo mvugo ngo mwahunze umushahara muto muri leta uravugira uti turabafatanya bikorwa nta naho twagiye ariko nyine byajyaga bivugwa ko mwagiye ariko ngo ntimwari mwaranagiye gusa ahubwo mwanatwaraga n'abandi kubera ko mwebwe serivisi zari hejuru mu kiguzi nibyo mpamvu narivuze nti ese muri leta mwiteguye kugaruka ubwo noneho bamenye ko muganga avunika kandi ayo masaha yatumaga abantu bazi wanyu bayahaye agaciro gye ndumva kugira ngo umuntu agire ivuriro byigenga abafite intego afite hariho wenda koko nushobora gutekereza ko avuye mu biro rya leta akaza mu biro ryigenga yabona inyungu ariko cyane cyane ntabwo ari inyungu umuntu ushinga ivuriro aba afite abareba kure abayumva yuko umwuga akora afite igikorwa gikomeye cyo gutanga ubuvuzi nkuko mbese aba yarabigeni kandi nubwo buvuzi nyine navuze ko hari n'abashoramari ntabwo ari ikintu rero umuntu apfa kwirukira kuko kanaka yafunguye ivuriro ngo na ugende ufungure ivuriro hari ibisabwa kugira ngo wuzuze ubyuzuze kugira ngo ufungure ivuriro kuvuga rero ko hariho abazasubira muri leta uwo nguwo ni ukuvuga ko aba yarayobye igihe aje gutanga ubuvuzi mu mavuriro yigenga kuko dufite umurongo natwe tugenderaho dufite ihuriro ryacu dufite intego tugenderaho kandi rero na Minisiteri y'ubuzima iradufasha cyane kuko twese dusenyura umugozi umwe umuntu rero yavuga ngo tugiye gusubira ngo agisubiye muri leta je ntabwo mbona yuko hari abazasubirayo kuko nkuko nyakubahwa ministri yabivuze ibiciro byo mu mavuriro yigenga bigenda bikurikiza inyigo bijyanye n'igihe tugezemo kubera iki kubera ko ikiguzi cy'ubuvuzi kirahenze cyane gisabye ibikoresho bihenze ibyo bikoresho rero n'ubushoramari niyo mpamvu n'ibiciro bigomba kujyana n'igihe tugezemo ariko nanone bikareba n'ubushobozi n'abanyarwanda bafite reka mpindura ikibazo kuvuga ngo muragaruka uragira uti ntaho twagiye ariko kandi kanavuga uti washinze ivuriro afite icyerekezo n'impamvu zabimuteye ariko noneho abajyaga baza gutera ingabo mu bitugo ayo mavuriro baza gutanga serivisi mu mavuriro y'abigenga nta mpungenge z'uko mushobora kutazongera kubabona noneho serivisi zimwe zatumaga abantu babagana mukamuta kizitanze wenda icyo nasubiza ku kibazo mumbajije abanyarwanda baca umugani ngo ujya gutera uburezi arabwibanze ariko ntabwo yavuze ko abwiharira ubwo ni kimwe no kuvuga ko na mbere abaganga bo mu mavuriro ya leta bakoraga mu mavuriro yigenga ariko ubu ngubu noneho hagiyeho umurongo uwo murongo rero nk'uko nyakubahwa minisitiri yabisobanuye ni ukuvuga ko n'abanyarwanda n'umurwayi uzagana amavuriro ya leta agana amavuriro yigenga azahabwa ubuvuzi mu buryo bwihuse bwiza kandi busubiza ikibazo cyari gihari
kuko mu mavuriro ya leta abaganga benshi baga mu mavuriro ya leta kubera nyine cya kibazo cy'umushahara na nyakubahwa ministre yabisobanuye ariko nyine sinavuga ko nta mpungenge dufite kuko umubare twakiraga uw'abarwayi w'abatugana ushobora kugabanuka ariko tuvuze uko tuzagendera ku biciro bijyanye n'igihe bidahuye n'ibiciro byo muri leta numvaga izo mpungenge ntabwo zagombye kuhaba murakoze cyane reka tunyarukire kwa Regis Hitimana ni umuyobozi wungirije muri RSSB by'umwihariko turamubaza kuri ibi bijyanye n'ubwishingizi bwana Regis niba tukiri kumwe namwe kuri Skype urakoze cyane barambira ko umuhari ndagira ngo utubwire ubundi niba musanzwe mukorana n'amavuriro hari urutonde rw'amavuriro yaba yigenga mukorana nayo hari nayo mwari mutaragirana amasezerano gukorana nayo none hari amasaha yo muri leta umuganga azaba akora nk'urimo gukora mu buryo bw'ivuriro ryigenga bwa bwishingizi ko nzi ko hari amavuriro amwe mutemeraga nyine ubufite akaba ari mu bitaro bya leta muganga akaba yinjiye mu masaha yo gukora bya giprivé kandi ari muri leta mwe muzakorana mute nawe nubwo bwishingizi butakoraga muri privé murakoze barore kuko mwavuze wenda natangira n'itandukaniro riri hagati y'ibigega bibiri by'ubwishingizi biri muri RSSB kimwe cya mituweli cyo kirimo abanyarwanda benshi n'ikindi cyahoze cyitwa Rama ari nacyo gifitanye amasezerano n'amavuriro yigenga icyo kigega cya Rama rero gifitanye amasezerano n'amavuriro yigenga nicyo cyabaye giherweho kuri iyi politike kuko n'ubundi aya masezerano yarahari hanyuma nk'uko mubivuze amavuriro ya leta yo yarasanzwe n'ubundi nayo dufitanye amasezerano ndetse tunishyura na fagitire z'abarwayi bivurijeyo impinduka iyi politiki nshyashya izanye ni yuko muri iryo vuriro tuzajya twishyura fagitire nk'uko bisanzwe y'umurwayi wivuje mu masaha y'akazi tukamwishyura nko kuri tarifu ijyanye na leta hakagira na wa muganga umwe yavuye nimugoroba nyuma y'amasaha y'akazi twishyura dukurikije tarifu ijyanye na prive aho rero niho twasabye yuko hifashishwa ikoranabuhanga amavuriro yose ya leta asanzwe afite uburyo bavuriramo mu ikoranabuhanga ku buryo byazatworohera kubitandukanya ariko nk'uko minisitiri yanabivuze bamwe muri abo tuzaba turi kwishyurira ni babandi n'ubundi bashobora kuba bajyaga kwivuriza mu mavuriro ya prive hanze y'ivuriro rya leta ku buryo tubona yuko bishobora kutazahungabanya cyane ibyo dusanzwe twishyura birumvikana ko harimo n'abasanzwe tuvuge wagiye kwivuza kuri wenda ku bitaro bya leta ukavuga uti wenda baguhaye amahirwe yuko nyuma saa kumi n'umwe ubonana n'umuganga wenda bikaba byatuma utanatinda cyane kwa muganga ukaba wahindura ukajya kwivuza kuri prive ibyo nabo turateganya ko hashobora kuziyongera umubare w'abantu bari kwivuza ku biciro bya leta bashobora kujya ku biciro bya prive ariko muri rusange twakoze imibare dusanga ingaruka zirahari ariko ntabwo ari nyinshi ugereranyije n'inyungu ino politike izaniye ubuvuzi mu Rwanda n'abakiriya bacu by'umwihariko bashobora kubona abaganga bitabavunnye batakoze ingendo ndende kandi n'ushaka kujya kumusanga muri prive akaba azi umunsi na gahunda yamusangirayo ikintu kijyanye na serivisi ku bakiriya bacu nacyo ni ikintu dutindaho ku buryo ingaruka ku byo twishyura nubwo zaba zihari ariko iyo nyungu ikaba ihari twe twarabiganiriye mu tegura y'ino politike dusanga ari ibintu dukwiye gushyigikira urakoze cyane bwana Regis nyakubahwa ministre nabonaga mushaka kugira icyo mwongeraho nyine ku byo Regis yavugaga nashaka kugira icyo nongeraho ku byo yavugaga ni uko nyuma yo gushyira umukono kuri ministerial order cyangwa ku iteka rya ministre rishyira aya mabwiriza mu bikorwa ejo bizaba byasohotse mu igazeti ya leta nuko tuzafata amezi abiri kugira ngo amavuriro yitegure ari amavuriro ya leta
kunoza ibijyanye n'ikoranabuhanga kugira ngo nubundi byari batsanzwe babifite kugira ngo umuntu atangiye kuvuye guhera saa 11 inyemeza buguziye nisohoka bisobanukire buri wese ko yarari muri cya gikorwa cya kimikorere ya ivuguruye bitandukane n'uwavuwe ku manywa kugira ngo atazabaho ibintu byo kujya impaka nyinshi hagati y'ibitaro n'abishyura abari bo bose amezi abiri arahagije kugira ngo ibyo ngibyo bibe bishyizwe ku murongo ndetse n'iminsi mike byagombye gufata kuko n'ubundi basanzwe bakoresha ikoranabuhanga mu gusohora inyemeza buguzi. Ikindi nuko amezi abiri azafasha ibitaro harimo n'ibitaro by'abigenga ngo nagira ngo nsubize ikibazo mwarimo abajije Dr. Antoine Muyombano kugira ngo bishakashake mu bushobozi harimo no gushaka abaganga mu gihugu ndetse no hanze bashobora kuziba icyuho icyo ari cyo cyose mu gihe babonye ko wenda ari serivisi bajyaga batanga batakifitiye umuganga wa leta uzaboneka ku masaha bifuza cyangwa se ku munsi bifuza. Ngo ayo mezi abiri aratuma habaho iyo myiteguro yo kugira ngo hatazabaho guhungabana uko ariko kose haba muri serivisi za leta cyangwa se no muri serivisi cyane cyane z'abikorera ku giti cyabo kuko nibo navuga ko bashobora gukenera ukwitegura kundi harimo no kuzana abaganga bavuye hanze. Ikindi nakongeraho nuko kugira ngo twirinde ikintu cyasa naho umuganga yajya akora ku manywa agashaka gusunika abarwayi bose nimugoroba kugira ngo aze kwinjiza menshi mu mabwiriza twashyizemo ikintu cyamutangira niba hari n'ubitekereza ariko nibaza ko nta mu by'ukuri abaganga bacu barasobanutse ku buryo bata iyo mico batakakwiriye kuba bayifite ariko yiteganya urateganya nyine twashyizemo yuko ntabwo ni nyuma y'amasaha y'akazi wavura abantu basa barenze 50% abo wavuye ku manywa. Ni ukuvuga ngo niba wavuye abarwayi 10 ku manywa muri consultation ninjoro abenshi ufite ni 5 kugira ngo nyine twirinde icyasa no gusunika abarwayi bose umuntu abasunika ku ngufu abajyana nyuma y'amasaha y'akazi. Ibyo ntibibujije yuko hagize indembiza kandi uhari ariwo ufite inararibonye mu kazi akariko kose uri mu bitaro bitasuzumwa nk'indembe nyinije indembe yakirwa mu bitaro bisanzwe ikavurwa ntabwo bavuga ngo ngiye narangije abarwayi b'uyu munsi nabo nta wundi nongera kureba oya yakwakirwa nk'indembe ije ku bitaro ikavurwa igihe agereye. Ni saa 11 mwatubwiye? Ni saa 11 kuko amasaha y'akazi turayazi saa moya kugeza saa 11 nyuma ya saa 11 umuntu ashobora kujya kwikorera ibye cyangwa se agahitamo kugumya gukora ako kazi mu buryo bunoze. Ariko umurwayi uri mu biganza bya muganga iyo saa 11 ikagera tuvuge bari muri salle dope saa 11 irageze ubwo arashiftinga nawe giko yageze kare no kuvuga ngo yageze nka saa 9 ntabwo ari muri gahunda ya nimugoroba ibyo ariko muganga ujya muri gahunda ya nimugoroba ni muganga ni muganga ujya muri gahunda ya nimugoroba ariko umurwayi wahageze yamaze no kwishyura ari ku murongo mbese ategereje ko bamusuzuma saa 10 saa 10 n'igice kamugereraho ko muganga agize ikibazo cyihutirwa murabizi ubuzima bwo kwa muganga ntabwo ibintu byose biba biri ku murongo nk'uko hashobora kuzamo ikindi kibazo indembe n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ubu ngubu araza no kuvurwa nyuma saa 11 ariko ntaza kubarwa nk'umurwayi waje mu mikorere ivuguruye arabarwa nk'umurwayi wakaba yakavuwe kare ariko ko habaye ko yariyandikishije kare n'amafaranga yishyuye yandi yo gukorana na muganga nayo masaha y'akazi ariko havutse ikibazo cy'uko muganga atabonetse avurwa saa 11 irenze ariko atari yashyirwe ku rutonde rw'abarwayi baza kuvurwa uwo munsi mu mikorere ivuguruye. Kuba minisitiri bariya bagabo bo mu bitaro bishyuza nyuma.